ibihe byiza kuri umuntu akose subscribe kuri Gasoko Media TV uyu no muhungu abanyarwanda Jesu izo wamipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore narababwiye ngo inkuru ntari nabazanira rwose ndimo kaje muzizera mujye mureka bwa bu YouTube channel waburi hano hirya bushaka mara muko bushaka indonke bushaka ibikindi biki mujye mutegereza inkuru mbahereza kubera ko nyibahereza mu minota mike cyane nkayibahereza itomoye nkahibaye nkayibahereza nta gikabya nkuru gusa wenda gashobora kuba karimo ariko ntago bari cyane. Yesa witwira dukunda Elsa Nyampinga wa Rwanda wa 2017 yamaze gutabwa muri yombi. Iradukunda Elsa impamvu yatawe muri yombi murabizi neza ko umundi iradukunda Elsa we na Prince Kid bafitanye umwiha bafitanye umubano wihariye nkuko amakuru agenda ngeraho ngira dukunda Elsa yarana twitinda ya Prince Kid. Prince Kid uyu nguyu ni wa wundi ufunze azira ibijyanye na Miss Rwanda akaba ari na wa mugabo urusanzwe ubunda kuriye ngo icyo bita Rwanda Inspiration Backup. Iyi Rwanda Inspiration Backup ni isanzwe itegura Miss Rwanda ariko rero kuri ubu ngubu ikaba yanahagaritswe ntabwo icyo bita Rwanda Inspiration Backup muzongera kuyumva ukundi nta nubwo muzongera kubona itegura ikijyanye na Miss Rwanda wenda hashobora kuzaza undi mushoramari agahabwa kujya ategura Miss Rwanda ariko ikitwa Rwanda Inspiration Backup bitewe n'amarorerwa ndetse n'amakosa bakoze uyu yamaze kugenda nka nyomberi ariko mwamvugiye muri comment ngo nka nyomberi. Uyira dukunda irise rero ikintu yazize kubangamira investigation. Hari abana b'abakobwa bagiye bitangariza ubwabo bavuga ko witwa Dieudonné yagiye abasambanya. Kandi agenda basambanya mu bihe bitandukanye. Hari n'abandi basore nabo bagiye batangaza ko bagiye bibwirira Ribu ko ngo iradukunda Dieudonné nyamuneka rwose nubwo wenda mumubona kuriya yijijisha ariko bona abana b'abakobwa arabasambanya. Uwo bita iradukunda Elsa rero aragenda kuri konti afata ibiceri bikeya amaze gufata ibiceri bikeya buri muntu wese azi w'umutangabuhamya wagiye atanga ubuhamya ko yasambanyijwe n'uyu muhungu n'umuhungu Dieudonné cyangwa se Prince Kid. Uwo bita Elsa akagenda amupfundika iki amupfundika akantu agatanyana no kwa notera ati nsinyira ahangaha ko ibi bintu rwose wavuze ugiye guhita ubivuguruza uvuga ko wabivuze nyine kugira ngo ubigere hashyushye cyangwa se hahiye n'ibiki byose bakagenda bamusinyira bamwe na bamwe ariko ngo hari umwana w'umukobwa uwo bita Dieudonné ngo yanamubereye ibamba yabereye Elsa ibamba kubera ko amakuru angeraho yizewe mutari busanga ahandi nuko ngo Dieudonné hari umwana w'umukobwa ngo yigeze gusambanyiriza mu rugo rw'i Kanombe yamuhaye imoji yari yamuhaye imoji ngo yabanje kugerageza muhereza inzoga ngo umukobwa ngo arabinywa ariko urumva ko aho kantu nyine umukobwa nawe agashyizemo aba yagashyizemo agakabiriza cyangwa se wenda agira ngo inkuru iryohe umwana w'umukobwa ntashatse kubabwira amazina kugira ngo mutaza kumenyanya gusamba nk'uwo nguwo. Uwo mwana w'umukobwa ngewe yanyibwiriye ati uwitwa Dieudonné ngewe nagiye iwe mu rugo no yabanje kumbwira ngo turahurira ngo ahantu Miss Rwanda ikorera ngo ku biro bya Miss Rwanda noneho aza kuza kumbwira ngo duhurire mu rugo i Kanombe duhurira mu rugo i Kanombe ninjira mu gipangu ninjiye mu gipangu twicara muri salo tubaza kwicara muri salo ngabazanye akantu kameze nka juice ya kayoga ngasomaho ngo numva birarura urumva ako ko nyine umukobwa nawe ni akantu yashyizemo kagasodeko cyangwa se wenda nanjye nkaba nkavuze kugira ngo inkuru iryohe ubwo nyine ni uko umwe muri twe gashobora kuba agashyizemo kugira ngo inkuru iryohe niba wenda mubona ko ari njye washyizemo wagashyizemo kugira ngo inkuru iryohe mumbwire niba mutekereza ko umukobwa ari wakambwiye kugira ngo inkuru iryohe nabyo mumbwire biterwa nyine n'ukuntu umuntu aza kubyumva cyangwa se ukuntu umuntu aza kuza kubyakira. Ariko njyewe icyo nababwira cyo ndamutse ngashyizemo kugira ngo inkuru iryohe ntago kano kandi yohereza inkuru cyane mba mbiseguyeho ubwo noneho umukobwa abakomeza kumbwira mbwira ko ngo Dieudonné ngo amaze kumuhereza ngo inzoga ngo yumva biraruranga ngo aracira ngo noneho ngo ahitamwa ngo yango ntago ndi bumwe ngo bino ngo Dieudonné ngo aragenda ngo amutekera ngo kacyayi noneho wabona ngo kacyayi karimo karatinda nkamuzanira juice ya sanisipo za juice za sanisipo ajya bafungura ngo arayimuzanira ngo amushyiriramo ngo n'utundi tuntu ngo maze ngo aramuhereza urumva utuntu ngo yashyizemo ngo n'utuntu ngo dusinziriza mwumve namwe ubwo noneho
ngo nyuma ngahitazana ngo nurumugi ngo yarucometse ngo baramubwiye ngo ngaho ngo somaho ngo birangira ngo mukoga ngasinziriye ngamaze gusinzira ngo witwa ngo Dieudonné ngo arakubitanga ibintu ngo arabikubita ngo hafi kubipfumura umukobwa aragenda abana n'iryo banga abana n'iryo banga agiye kubona bona abakobwa b'intwari baje bakavuga ko Dieudonné abasambanya nabwo niwe nawe nibwo atangiye gutanga ubuhamya yuko yasambanyijwe ako ngako nakantu nadukiraho gushyiraho point d'interrogation tukibaza impamvu umukobwa namaze kubera iki waje kubivuga nyuma noneho ngo yari yaransezeranyije ngo kuzanyishyurira ngo amashuri ngo ansezeranye ngo kuzampereza ngo ikamba ngo by'umwaka ukurikiyeho urumva ngo yari yaramusezeranyije ibintu byinshi cyane bituma nyine ngo umukobwa ngo afunga mudomo bivuze ngo akimara kubona ko nyine umuhungu icyaha gishobora kuba cya Muhama yahise aboneraho kuvuga nyine kugira ngo usanga umuntu yaguye umunyukanyuke ngari mara munyukanyukira hasi ariko icyo nababwira cyo rwose noneho bigeze ubita Prince Kid uko byagenda kose uko twabitekerezaga si ku muvuno meze ndakeka ko ubu muri muragenda mwiyumvira nyine igisubizo cyuko bizagenda Prince Kid amahirwe make afite nayo kwenda yafungwa nk'imyaka 10 uko natangiye kubibona nyine bitewe nuko umvise nyine harimo na ba Elsa batangiye kugenda bashaka kuyobya uburari bashaka kujijisha investigation nyine urumva ni ikibazo rwose ku bwa Prince Kid kuzagaruka witwa Elsa nawe kuva biriya bintu bindiza kuza kumuhama urumva ni ibintu yakoze kandi akabikora ku bantu benshi sinzi uko amategeko abiteganya ariko ni none aha ngaha akaba yibereye kuri brigade kera bitaga kuri brigade ntago bagifungira abantu kuri segiteri basaga bafungira kuri brigade ubu ngo rero akaba yibereye kuri brigade nawe biramutse bishobotse mwajya mukumva nyine ngo arimo araburana kugira ngo ajye mageragere cyangwa se wenda soka ariko mukanya urajya kubona ubone bwa bubobo bwo kuri za YouTube channel buraje butangiye guca imanza inkuru burimo burayivuga uko itari icyo nababwira cyo nuko Elsa kuri ubu ngubu yafashwe kandi arashinjwa gukoresha impapuro z'impimbano ndetse no kuba yanatanga karuswa ku bantu kugira ngo bivuguruze ibyo bavuze mbere no kuba ngo arimo arabangamira investigation abandi bose baza kuza guhinjarika bafinjarika kugira ngo inkuru ibe ndende kuri YouTube muze kuza kubamenya munaba mwazi inkuru mbahereje abarizo muzajya mugendera uko ngiye nibahereza uko inkuru imeze nkigendera ntajya gushaka amaramuko kuri YouTube iyi ni Gasuku Media TV ni wa mungu w'abanyarwanda Jesu Kristo wa mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore ndagira ngo mbabwire ni rwose mukore subscribe cyangwa mubireke.